gasega aza sohora kumanga yihangu abagupinda nabagusetse cyane basigare basiganza abagupinda nabagusetse cyane Zaburisha. Hallelujah. Dahereze mana ya chichubahiri. Nao hanyi nawe mana. Murugwanda hose nao hanyi nawe. Mana mumahanga nao hanyi nawe. Ndetse n'amakuru twagerageje gukurura ku isi yose nta uhwanye nawe mana ni wowe ukwiriye icyubahiro ababyeyi bageze mu nzu yawe bazamuye ibiganza baravuze ngo ni wowe ukwiriye icyubahiro abagabo bahageze baravuze ngo icyubahiro ni icyawe abasore n'abakobwa bazamuye ibiganza baravuze ngo ntawe muzagisangira uri mana yacu bwite twarakubonye ntabwo twakumvanye abandi iyo tuza kukumva n'abandi uyu munsi wa none uyu munota iyi saha uku kwezi uyu mwaka tuba tukuvuga ukutari twakubonye mu gitondo utambuka urahahita ndabyibutse bamwe twakubonye nzari twishura tugaburira twakubonye twambaye ubusura twambika twakubonye turyamye kwa muganga abadogiteri bana niwe urangije uramanuka abadogiteri w'abadogiteri mana niwe ukwiriye icyubahiro tukamye kuri uyu musaza ari ubwa mbere munyitabe cyane muvuge ngo amen ashize hano hose tumaze iminsi tuzenguruka tuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu ndirimbo no mu ijambo ry'Imana baravuze ngo nimusanga abana b'Imana bateranye muzabasohoze mwakire ntashyo zawe neza ndabahane ntashyo za madamu nawe yambwiye ngo mbasohoze turashimira Imana ko natwe dusigaye tuvuga ngo madamu yadutumye nyuma y'izuba ryaragera duhombanyije ariko abantu biringiye Imana nimwongere mutere haleluya mbumve agira ngo buri muntu wese muri kino giterane aze kwirwanaho singomwa ngo tukubwirize gukoma amashyi ahuko uyakome uwite kuri mwijuru nakureba neza avuga ati mbonye umwana wanjye anejeje muri nzi mpanuka ariko murahari cyangwa ntago muhari umuntu mwikiranye mumpera ikiganza umubwira ngo ibintu Imana yavuganye nawe byose bizasohora mubwira ngo ibintu Imana yavuganye nawe hatabuzemo na kimwe byose bizagira gute bizasohora ariko abantu bizeye ko bizasohora mutere haleluya Imana yavuganye namwe bizagira gute bizasohora reka turirimbe komera Imana amasezerano y'Imana Amasezerano y'Imana iyo wamaze
wakoze nasezeranyije Aburahamu bizamuha urubyaro niyatinze kumwumva Imana yumva gusenga niyatinze kumwumva Imana yumva gusenga ayo mashiwe Imana ntizibeshya ibeshya yavuganye nabo yarabisohoje
mfashe gutabara niyamamare niyamamare Yesu niyamamare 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 Yesu niyamamare zamura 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 ibendera ry'Imana Yesu amanu mfashe gutabara niyamamare niyamamare Yesu niyamamare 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 Yesu niyamamare komera Imana amashyi menshi cyane ayo mashyi nayo n'umugabo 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 Yesu n'umugabo niwe utabara tabajije abantu kuva kunyagwa kumunyamibabaro kuva gusuhuza umutima kumukene nonaha ndahaguruka ndashyira mu mahoro uwo bacurira inguni bamenye ko nitwa rubasha bamenye ko nitwa rubasha n'umugabo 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 Yesu n'umugabo niwe utabara tabajije abantu kuva kunyagwa kumunyamibabaro kuva gusuhuza umutima kumukene nonaha ndahaguruka ndashyira mu mahoro uwo bacurira inguni bamenye ko nitwa rubasha bamenye ko nitwa rubasha Yesu niyamamare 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 Yesu niyamamare zamura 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 ibendera ry'Imana Yesu amanu mfashe gutabara niyamamare niyamamare Yesu niyamamare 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 Yesu niyamamare Yesu niyamamare Samura Samura Samura
Yesu amagosa je kutawa Niyamamare niyamamare Yesu niyamamare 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 Yesu niyamamare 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 yabwaga mwababyeyi mwe mugeze kwa muganga muri kubwira muganga muri materinite ngo ndabarazifatiye ahangaha umwuka ugiye guhera imana ikahaseruka ikakubyaza agahungu kaba gacikiye cyangwa warakagukize niwe yamamare batarigize basayisha niyamamare iyarinze na mama akaba yarashyingiye nkaba umugabo none uyu munsi ntababyaye kabiri none akaba yantumye no mu giterane niyamamare iyarinze y'amakorari nimuyivugiriza impundu ntabwo yijya zibatererana niyamamare nimukomeza kunyura siteresi muzatuma ngaruka vuba njyewe nzagaruka vuba ariko ndagaruka mu kanya duhita turirimba ivuga ngo barahiye barahiye abazimu batuzengereje barahiye Yesu wapfuye akazuka niwe ubatwitse ariko base cyangwa barorere abantu bumva base nimuhaguruke mutere haleluya base base batoko Twifuza amasezerano yose muri we
arasohora. Amasezerano yose muri we arasohora. Muri we niho tubonera byose twifuza. Amasezerano yose muri we arasohora. Muri we niho tubonera byose twifuza. Amasezerano yose muri we arasohora. Muri we niho tubonera byose twifuza. Amasezerano yose muri we arasohora. Muri we niho tubonera byose twifuza. Amasezerano yose muri we arasohora. Muri we niho
Yesu arimo utegeka muri Yesu arimo umutware muri Yesu arimo imbaraga zikomeye muri Yesu arimo utegeka muri Yesu arimo Shaka Yesu uramubona ke wa mugore warubaye giye kirekire yese paraga ziri muri Yesu maze arabyigana akora kutudeza Yesu uganya kiri cyago tigana ushaka Yesu uramubona uramubona Zakayo nawe yumvise inkuru za Yesu maze aratigana sidarari wawe uwamanya gakiza gata kwa Zakayo aba yari yakwe abari hisurenge uwamanya gakiza gata kwa Zakayo aba yari yakwe abari hisurenge Zakayo nawe yumvise inkuru za Yesu maze aratigana darai wawe wamana gakiza gata kwa Zakayo aba yari yakwe abari hisurenge wamana gakiza gata kwa Zakayo aba yari yakwe abari hisurenge Yesu aracyakora Swabe kunyaja ya Tiberia araba bazati ati bana banje hari cyo mwafashe aramusubiza bati ntacyo twafashe aho nimushukuye urushundura banyu ibuto muraroba amafi menshi ubari Yesu bivuze maroba amafi menshi Yesu cyakora Yesu aracyakora kubamirigiye yasanze abigishwa be ku nyanja ya Tiberiya arababaza ati bana banjye hari icyo mwafashe baramusubiza bati ntacyo twafashe ngaho nimushukuye urushundura rwanyu ibuto muraroba amafi menshi Yesu bivuze aroba amafi menshi Yesu bitegetse aroba amafi menshi Kukwari Yesu bivuze aroba amafi menshi Kukwari Yesu bitegetse umuganda aroba amafi menshi Kukwari Yesu bivuze aroba amafi menshi Kukwari Yesu bitegetse
Oh,
kumushima udufashe tumushimire uwo Yesu wacu tumushimire mu gitaramo abana b'Imana tumushimishe rebero ndetse n'inanga Yesu we ukwiye gushimwa ukwiye gushimwa ukwiye gutambirwa iyo ni yo mana yanjye yitwa ni hemuka iyo ni yo mana yanjye yitwa ni hemuka iyo ni yo mana yanjye yitwa mwizigire iyo ni yo mana yanjye yitwa mwizigire iyo ni yo mana yanjye Thank you.
Abarijamo wose, barijishamo imbaraga.